Ugiye kumpa nimero za madamu wawe, hanyuma tumuhamagare, umwiyenzeho mu buryo bushoboka bwose, twumve uburyo abyitwaramo, twumve reaction ye. Nagusubiza neza mu kinyabupfura, muraba mutsindiye ibihembo bituruka muri New Species. Nagusubiza bitarimo ikinyabupfura, muraba mutsinzwe. New Species isi urayizi? Yego. Ikora iki? Ni kampani icuruza ibikoresho bya elegitoroniki. Nice. Mpa nimero za madamu wawe tumuhamagare. Hey, y'all, come look at this. Karame, Chérie, bite? Ni byiza. Wiriwe neza? None se iriya pantaro nakubwiye ngo uyifure, wayifuze cyangwa ntabwo wayifuze? Wait for it. Here it comes. Igihe? Ya yindi nza nkunda kwambara, najyaga njya guhanaguza ku ntuze hariya kuri babaga bajya bahanagura amapantaro. Yo mana we, chérie, ntabwo nayifuze. Ubu uri gukora iki? Urumva ukuntu usigaye ushaka kunsuzugura buri munsi buri munsi, ariko kuki utakinyumva? Ni ukubera iki? Ndakubwira ngo uyihanagure, uyifure, byose bikakunanira. Ndetse za nkweto zindi urazo wazihanagura? Ihangana nuko mba mbona nyine n'imvura iba iri kumara umwanya inaha iwacu igwa, kandi nkagira n'ubwoba ko nshobora gutarabuka ngasanga bayanuye, ariko ntabwo ari Oya, ibyo ntabwo mbyumva. Usigaye wanga kunyumva, usigaye ushaka kunsuzugura, ukanyereka uburakari bwawe ushaka kunsuzugura. Ibyo ntabwo nzabikwemerera rwose. Nibura bikunaniye uzambwire, ufate urwawe rugendo, nanjye mfate urwanjye, kuko ndabona usigaye unsuzugura bigakabya. Ubwo ibyo bintu burimo njye urabona nzabyihanganira? It's about to go down. Ni chérie, ni ukuri ihangane, ntabwo iyo shitani ntabwo natuma yinjira mu rugo rwacu. Ntabwo ushaka kuhinjira kandi yarahinjira. Rero niba utakinyumva, ubwo ngubwo urumva yarabuze kwinjira gute? Cyangwa ufite ubundi buryo usigaye unsuzuguramo ntari namenya njyewe? Ntabwo, ikibazo ni uko urabona imvura iramukira ku muryango, no neza n'umuntu n'udukwiyani tugasanga duhise ko Ibyo tunyagiwe. Nyibyo uri kumbwira ntabwo nabyemera. Wanayanika no mu nzu ngasanga irumye. Ibyo bintu uri kumbwira ngeze ndeba nkabona warahindutse. Sinzi impamvu ibyawe, sinzi ukuntu bisigaye bimeze. Bihorera ubwo ngubwo, ndikosora, ndarara icyo cyo ndarara ngikemuye kugira ngo ubabaze. Oh my God! Wow! Ubwo ngubwo ndaje uraza kubisobanura neza. Cyakoze mbabare, ejo nzayambara, ndayikeneye. Wihangane, ni uko mba afite ikibazo, kandi uzi ko iwacu aho ubujura bumeze nabi, kavuga ati none nakanika umwenda mu mwanya ngasanga barawanduye. Buri munsi, buri munsi, buri munsi nkubwira ntiwumve. Ibintu byo kutumva kwawe ko ari byo bindambiye. Oh my God! Ntabwo wibuka ukuntu cyagiye ku munsi mukuru banuye imyenda yawe yose barayikumbura, nari nyanditse njya mu isoko? Uvuye kumenya rero ko ibyo bintu ugiye niwongera kubikora ntabwo nzumvikana nawe. Ndabona biri kugenda birenga urugero. Wowe usuzugura umuntu rimwe, kabiri, gatatu, burya wabona ko wamusuzuguye. Ntabwo, ihangane mutware wanjye, uko utansuzugura nanjye ntabwo ibyo nabikora. Sawa rero, ntaribi ngo ndaje turabivugana nintaha. Ntabwo ibyo byo ngomba kubikora nyine nanjye. Ikintu kikubabaje ubwo nanjye cyaba cyababaje, ariko Yewe. wihangane. Umva, nanjye ngo nkwiyenzeho ndebe imyitwarire yawe, ndebe ukuntu uri kumfata muri iyi minsi. Ni abantu twari turimo dukina agakino. Allo, mwiriwe neza? Ye, ni amahoro, ni amahoro. Yego, ndi umukozi wo muri New Species. Ni umukino twakinishaga umugabo wawe, turamubwira ngo uhamagare akwiyenzeho, twumve ukuntu umwitwaraho. Umwitwaraho bitari mu kinyabupfura, mwari kuba mutsinzwe, ariko wamwitwayeho neza, uri umudamu w'umutima, mubashije gutsinda mwese, mutsindiye igihembo gituruka muri New Species. Nari ngize ubwoba ngira ngo ni nk'umuntu waba wanteranyije nawe. Ihangane kandi wihangane cyane, kandi mwakoze cyane kwitwara neza. Sawa, murakoze, mundemye agati mu mutima wari ugiye mu mutwe. Ye, kandi araza kuguha ku bihembo. Sawa, ni uko murakoze babyeyi bacu, Imana ibahe umugisha. Sawa, urakoze cyane. Murakoze cyane namwe gutsindana New Species na madamu wawe.